稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏山阿西yasashimwe abari mu nzu y'Imana ndabasuhuje mu izina rya Yesu ndabasuhuje abo ry'Imana nyuma kuri kwiza Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugiye kumva ijambo ry'Imana tugiye kugira ibihe byiza Imana yacu iduteguriye ijambo kandi buri wese agiye gufashwa mwami Yesu turagushimiye cyane kubwira ijambo ugiye kuduha kandi duteze amatwi tuwa imitima yacu kugira ngo ubashe kwinjiramo uvugiremo kugira ngo buri wese abashe kumva no kunguka ibyo tuzaniye sebe ubwoko bwawe abafite ibyifuzo buri wese muri igisubizo ku byifuzo afite kandi abarwayi ndabasabiye kugira ngo bakize kandi bagushimiye mu izina rya Yesu amen tugiye kumva ijambo ry'Imana uyu munsi Imana impaye ijambo rivuga ngo kumenya ibihe kumenya kubaho mu bihe ukamenya uko byitwaramo ijambo kumenya ibihe Imana irimpaye mu buryo nifashisha ijambo ry'Imana n'ubundi turi mu minsi nyine ya sansiyo gusubira mu ijuru kwa Yesu ni ibihe bikomeye cyane byabayeho kandi tuzindikana cyane mbanje kandi kwifuriza abamama mwese umunsi mwiza Mother's Day Imana kandi ibahe imigisha kumenya kubaho mu bihe iri jambo ndihabwa mu kanya numvise ngize umutwaro ukomeye cyane kuko hari abantu benshi bazicuza impamvu batabayeho mu bihe impamvu bakazicuza impamvu batamenye kubaho bijyanye n'igihe bagezemo cyangwa se n'igihe Imana ibahaye kubamo no kumenya ibikorerwa muri icyo gihe impamvu ngiye kubivugaho ni uko abigishwa ba Yesu mu by'ukuri babonye Yesu asubiye mu ijuru azamuye ku gicu niho bagize isura nyakuri ya Yesu ariko yari agiye yabanye nabo imyaka itatu n'igice yose akora ibitangaza babibona yigisha babyumva bavugana nawe bamwisanzura kuko bashaka ababwira ati ndi umwana w'Imana bakababwira ibintu byose ariko bamenye neza isura ya Yesu ariko babonye azamuwe ku gicu waho ntitwari kumwe burya ni uku nguko burya ameze niho babyumvise ariko yari amaze kugenda ndifashishe rero ahantu hamwe nabonye muri Luka igice cya 24 umurongo wa 32 ku gihe cy'abigishwa ba Emawusi abigishwa ba Emawusi Yesu yaraje yari amaze kuzuka agenda avugana n'abigishwa ba Emawusi agenda ababwira ibintu byiza babyumva bafashijwe yababwira bavuga nyine ukuntu rwose wa muntu witwa Yesu bamwishe ariko akaba yazutse bagenda bavuga ibintu byinshi cyane ariko Yesu agenda abigisha ngo ahere ku mategeko ya Mose n'abahanuzi ababwira byinshi bakumva barafashwa ariko ntibamwiteho bakagira umuntu bagenda baganira gusa nuko ngo amanye umukati niho bahumuye amaso ariko naho ngiye gusoma hano baravugana bati yewe ntiwibuka ukuntu imitima yacu yari ikeye ubwo yavuganaga natwe turi mu nzira adusobanurira ibyanditswe urumva yamaze kugenda ariko noneho niho twari Yesu kugira twavuganaga nawe wumva ukuntu twari dufite ibyishimo wumva ukuntu twari dukeye mu mitima yacu wumva ukuntu twumvaga dufite amahoro mu mutima wumva ukuntu twari dufite twumva atagenda uribuka ukuntu byari bibi byoshye ariko yari yagiye ndagira ngo uyu munsi iri jambo rigufashe witegereza kumenya Yesu yamaze kugenda ndashaka ko mujya mukacira ibihe byiza Imana igenda ibaha mubibemo kandi amahirwe yabyo muyafatirije amaboko yombi ahandi ngiye gusoma haravuga ngo Yesu nyine yasubiza kubigishwa be ngo amaze kubungura ubwenge
ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Niko byanditswe kuri Kristo ko Kristo akwiriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu, kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye bahereye kuri Yerusalemu. Urumva ko hari amahirwe Imana yaduhaye yuko abantu bakwiye kubwirwa ubutumwa bwiza bwo kwihana no kubabarirwa ibyaha. Icyo gihe cyo kubaho muri ubwo buryo ni iki ngiki turimo? Abantu bakwiye kwihana no kubabarirwa ibyaha ni igihe ni iki ngiki? Mwitegereza igihe cy'imanza bizaba ari turete, bizaba byamaze gutambuka, ariko igihe dufite uyu munsi ni igihe cyo kwihana no kubabarirwa ibyaha no kwakira imbabazi z'Imana. Igihe ni iki ngiki? Kumenya kubaho mu gihe, kumenya kubaho, kumenya ibihe umuntu akabasha kuvuga ati mu gihe Imana yampaye kubaho kuri iyi si, aho ngeze uyu munsi nahameze hatya, ni igihe cyo kwihana no kubabarirwa ibyaha. Iki ni igihe kwakira Yesu mu bugingo bwacu, tukakira Yesu nk'Umwami n'Umukiza, tukihana ibyaha byacu byose, tukandikwa mu gitabo cy'ubugingo, tukitwa abana b'Imana. Igihe ni iki? Igihe ni iki? Mwitegereze ikindi gihe. Uyu munsi Imana yampaye ijambo rikomeye. Abantu benshi bazarimbuka kandi bazicuza impamvu batamenye gukoresha igihe cyabo neza. Abantu benshi bazicuza impamvu batamenye ya mahirwe bari bafite cya gihe ngo bayakoreshe neza. Iki ni cyo gihe cyo kwihana ibyaha no kwakira imbabazi z'Imana. Igihe ni iki? Igihe ni iki? Yesu arabigisha, hanyuma ngo nimwe bagabo b'ibyo, kandi dore ngiye kuboherereza ibyo Data yasezeranye, ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Iri jambo naryo ni ijambo nkunda kuvugaho iyo ndisomye. Yesu yabwiye abigishwa be ati nuko mugende mujye mu mahanga yose mubwirize abantu ubutumwa bwiza, hanyuma abazemera ubwo butumwa bwiza muzababatize, hanyuma kandi mubigishe kwitonda ibyo nababwiye byose. Ati kandi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Iri jambo nkashaka kurivugaho, aha ni ho honyine Imana itanga break yo kutagira ikintu ukora na kimwe. Yesu yabwiye abigishwa be ati mugume mu murwa, ntabwo yavuze ngo mugende mujye kwamamaza ubutumwa bwiza, yavuze ngo mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Aho noneho niho abigishwa ba Yesu bari bemerewe kuguma hamwe, ntibabumbura umunwa ngo bagire icyo bavuga. Kandi koko impamvu zarumvikanaga, bari batarambikwa iki? Imbaraga zivuye mu ijuru. Vuga ati mugume mu murwa. Wiga natwe hari igihe abakozi b'Imana burya dukunda kuvuga ubutumwa bwiza, kandi nibyo koko nibyo twahamagariwe, ariko burya hari igihe Imana iduha break. Hari igihe Imana ivuga ngo please uretse gato. Icyo gihe kibaho ariko si igihe cyose, ariko hari igihe Imana ivuga iti ugumye mu murwa kubera impamvu runaka. Ariko muri rusange dutegetswe kuvuga ubutumwa bwiza, ariko Imana yivuze iti ugumye mu murwa, nabwo ujye umenya iryo jwi uryubahe kuko bibaho. Ariko iki gihe ntabwo ari kinini cyane mu buzima bwacu bwa buri munsi. Noneho ahandi rero nshaka kubabwira mu kurangiza ngo akibaha umugisha atandukanywa nabo ajyanwa mu ijuru. Atandukanywa nabo babona atangiye kuzamuka babonageze ku gicu. Ahangaha abigishwa ba Yesu ukuntu mbona uko byari bimeze, uko yazamukaga niba Yesu twari tuzi akongera akazamuka agiye koko, babona arazamuwe banageza ku gicu.
kabisa burya umwana w'Imana ko niba abenshi bazo ati koko none turabyemeye aratwemeje aratwemeje niwe umwana w'Imana umwana w'Imana ariko yaramaze kugenda icyambi yanavuze navuze nti yabigishwa ba Yesu baza kumenya Yesu nkuko babumenye yageze ku gicu yababimenye akiri ku isi bakiri kumwe ariko babimenye gutyo yamaze kugenda hari ibintu byinshi muzajya mumenya nyuma tuza kubimenya cya gihe rwose ku buryo ntituza kubigenza gutya cya gihe ndagira ngo mumenye akoreshe igihe igihe Imana igenda iduha mu buzima bwacu mujye mukibyaza umusaruro icyo gihe kukibamo neza mugakoresha neza igihe Imana ibibahaye kuko hari ibyo muzicuza nyuma ariko byamaze gutambuka iyo baza kumenya Yesu nkuko bamubonye ku gicu bakamumenya cya gihe bakigenda ya misozi hariya muri Palestine yagenda yigisha iyo baza kumumenya nkuko bamubonye ageze ku gicu ariko bamumenye muri ubwo buryo ari kugenda yagiye abigishwa ba Emawusi nabo bavuga ati uva ukuntu twatunezerewe cya gihe akiri kumwe natwe urumva Yesu akiri kumwe nabo bumvaga banezerewe bakumva arishimye ariko ntibabashe gukacira yuko ari Yesu ari kumwe ako kanya iyo waza kubimenya hari sinzi bari kwitwa neza kurushaho bakamera nka Yakobo wabwiye abamarayika ati ntabwo uri bugende utampaye umugisha rwose ati ntabwo ugende utampaye umugisha icyampa ngo tujye tumenya ko Yesu yatugendereye tubyaze umusaruro uko kugenderwa kwa Yesu kuri twebwe tubyaze umusaruro igihe tubonye tubyaze umusaruro amahirwe Imana iduhaye uyu munsi tubyaze umusaruro amahirwe iduhaye uyu mwanya umwumvira ijambo hari ikiba ni mu kuvuga ubu ngubu ku mutima wawe icyampa ngo wumve ikiba ni kuvuga uyu mwanya byaze umusaruro igihe Imana ibiguhaye menya kubaho mu bihe winjiyemo menya igihe wagenderewe n'Uwiteka menya igihe wasuwe n'Uwiteka menya igihe Yesu yakugendereye menya amahirwe y'ijambo ry'Imana riba riri kujeho nk'uku nguku menya impamvu yaryo menya impamvu y'ijambo ry'Imana riba rije nk'uku nguku uyu mwanya menya gukoresha amahirwe muba mwahawe mumenye kubaho mu bihe Imana igenda iduha reka dusenge Imana urakoze mwami Yesu ubwire ijambo icyama ngo abantu bamenye amahirwe bafite uyu munsi ko ari ayo kwihana no kubabarirwa ibyaha icyana ngo abantu bamenye yuko uyu munsi bakwiye kumenya yuko bafite amahirwe yo kukwakira Yesu mu bugingo bwabo nk'umwami n'umukiza bakareka mu gitabo cy'ubugingo bakaba abana b'Imana icyana ngo abantu bakacira amahirwe bafite uyu munsi yo kubapfira ubusa icyana mwami ngo abantu be kuzicuza impamvu batamenye gukoresha igihe cyabo neza mu gihe wari wahaye amahirwe kugira ngo bakizwe byamaje mu izina rya Yesu amen bana b'imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sinzi